mu kitazanye ikintu tugiye kubona yego sabotage nta hantu itaba ku isi iriya ni sabotage M23 ifite ahantu hanini cyane Kongo ni nini kandi ntabwo deployinga buri musirikare kuri buri gasozi kabitsa abazarendo bakuyemo imbunda bakazisha mu parafo buri M23 mu yandi magambo iri mu bihe byiza bya operation ntabwo iri mu byago gusa yabazwa n'abaturage baraswa kuriya byense birumvikana n'undi wese ariko kwigaragaza ko umuntu ngo ndi katana ngo ndi ngoma nzito ngo ndite ibintu nk'ibyo urarangira none force ziri inyuma ya leta ifite amafaranga leta ifite ambasade zose zishoboka leta ifite abaturage miliyoni 100 leta ifite patata bigiye inyuma ya M23 leta yarigeze he buri wese afata uruhande rwe USA ubwo yafashe Kivu zombi Belgique yafashe izitari Kivu ifata Chopo ifata Manyema n'ibice bya Tanganyika urumva uko front imeze hari nk'ubirigi byavuze ati mwirinde kujya muri side ya leta wenda babirigi babona wa muntu wahoze Gastos ndimwe wahoze vice president y'Uburundi ikiganiro cye nabwo cyimvamo yaravuze ngo inkongi y'umuriro ikurikira igihuru sibyo nyine igihuru kigenda gishira ati none mwareka tugahagarika ibintu turimo ko mubona ukuntu game imeze muri Kongo izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo ku giciro gito bagufitiye imodoka nziza za Kia Sportage, Kia Niro, Kia Sorento, Kia K5, Kia K7, Toyota Prius, Toyota Camry, Toyota RAV4, Toyota Corolla Altis, Toyota Vios na Toyota Yaris. Aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0780 50 79 30 cyangwa 0788 32 66 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars. Buy and ship your dream cars. Nabonye rero muri Sud Kivu aho FARDC n'abazarendo bari kwigamba kuba bacitse M23 utu duce nta tundi turi mu mudugudu wa Katana ati M23 ko muvuga ko na duce tubaka ko twamaze kubaka utu duce twa Katana ati muba muri aho muvuga ibiki nkibaza utwo duce turi mu mudugudu wa Katana ni uduce turi important nicyo ngo nge nahita nibazaho agace kose kariho umukongomani kare important kubera ko niba tuvuge AFC ari abarevolutionnaire yego cyangwa se igihugu cyabo nacyo ari igihugu gishaka kurinda abaturage bacyo mu mpande zirwana yego ntabwo wavanga agace k'amase important haba ku ruhande rwa M23 no ku ruhande rwa government icyo cyo tugikemuye gutyo ariko tugashaka kureba mu gukomera kwa gace tukareba strategy ko magahagaze gati twava kuri strategy tukajya ku cyo cyita rusange yego reka twibaze ikibazo kimeze gutya wazarendo mufashe Katana yego ese mwayimana n'amasaha ngahe mu byukuri mwayifashize ngo muyigenze gute Katana wenda iri muri Karehe cyangwa muri Kabare sibyo simshobora kwa administrator gushyira administration yako karere gafite administrateur urumva gafite commandoma itari Katana kuri yo saha ariko ishobora kuza kuba kuri sare yose wazarendo murimo kurwana urugamba rwananiye igisirikare cyanyu mu FARDC runanira ingabo z'u Burundi ntabwo numva ko itsinda ry'abazarendo ryaje yaba company yaba paratuni yaba section ije yo overpoweringa ishobora ubushobozi bwananiye Afrika y'Epfo Tanzania u Burundi Monisco buri cyose bagahangana bose intoki zigashye uzi ikintu mu kitazanye ikintu tugiye kubona yego sabotage nta hantu itaba ku isi iriya ni sabotage M23 ifite ahantu hanini cyane Kongo ni nini kandi ntabwo deployinga buri musirikare kuri buri gasozi kabitsa abazarendo bakuyemo imbunda bakazisha mu parafo urumva M23 yakoze imikwabo mu mujyi ubwicanyi buragabanuka ariko sabotage amugana ntizabura kuko no muri Bukavu hose birashoboka ubwicanyi buragabanuka mu mujyi ariko amakuru nge nabona reka ahubwo mvuge ko ntanayafite gukora code na research mu cyaro ntabwo ugenda urwo kurundi ngo bikunde birasaba gukoresha kadaship abakada bakomeye kubaka igipolisi gikomeye gishobora kurwana n'abo bantu bakeya ikindi cya kabiri no gukora vulgarisation mu baturage urumva ufite imbunda nayizane ntacyo muri mutware ushaka kujya mu kigisha azajyemo ntacyo ari bube
ni uburyo bukomatanyije bwo kubuza sabotage na escaramushe nka ziriya. So mu ijambo rimwe waza ukarasa Katana, waza ukarasa Nyangezi, ariko it is a matter of time. Urayimana igihe kingana cyo yikoresha iki? So urifotoza baguhe amadolari Kinshasa cyangwa bare baguhaye prime, twateye aha twagize gute, kandi noneho mvuga ikintu kintu kitagitike, ariko kiri paradox kibabaje. Inyeshyamba nka ziriya za M23 FC, iyo uteye Katana zo ni amahirwe zari zarakubuze, noneho zimenye ahantu barizwa naho upfunyutse zahita zikurangiza completely. Bano bose batera hasubireho bakeye. Ushaka urasira Igoma, ushaka urasira Kibumba, ushaka urasira Katana, ushaka urasira Mushaki, zo kunyeshyamba sizo zaguhamagaye, ibyo ukora byose sizo zavuze ugenda ubikore, ariko zirakubyazamo indi another chance mu bya gisirikare. Yego, kuko ibuye ryagaragaye ntabwo ribakisha isuka. Uratera Katana bakurangize, utere Panzi bakurangize. Buriya M23 mu yandi magambo iri mu bihe byiza bya operation, ntabwo iri mu byago. Gusa yababazwa n'abaturage baraswa kuriya, byense birumvikana n'undi wese. Ariko kwigaragaza ko umuntu ngo ndi Katana ngo ndi Ngoma Nzito ngo ndite ibintu nk'ibyo urarangira. Aho kugira ngo ubihishemo ibyo uzabikore muri 2028, urumva, ni mu bikore vuba na vuba ibakemurira ikibazo. Yego, iyi ntambara iri muri Kongo nkunda kwikubwira hari nkabanza bizaba nka rutine, irimo imbaraga nyinshi zidatsindwa zitaneshwa. Ku bantu wese bakwibwira ko banesha iri tsinda rya M23 nabo bari kumwe, biranashoboka, ariko nawe bajya kuvuga ati Bashari ko intambara ari intambara wagiye wita. Nta kibazo ndi babigaragaze. Ugiye kumbwira udafite fagita ntacyo babimbwiye, niba twereka aho bakonkarinze. Niba shaka bajya muri politike bageza duhana Katana n'ahandi hose, batubwira insinzi iri kuri leta niyi. Yego, leta yatabaje Sadek itabaza ikindi. Ese reka mbabaza, iyo bo leta yatabaje baza bakunga bakajya mu bitugu bya M23 bagashyikira M23, ibigeze he? None ko baje ku ngabo za leta, diviziyo ebyiri z'Uburundi iyo ziba ziri inyuma ya M23, sibyo? Diviziyo Samidara sikaye ije gufasha M23 guhirika Tshisekedi. Turajyana baza rero bose bakare mu bitugu bya M23. Tshisekedi bageze he? Hako dufata ngo amaze kuvuga haruguru bagiye mu bitugu ya Tshisekedi bimupfira ubusa. Bari ba mercenaires bose iyo baza intwaro bari bafite na technology bakoreshaga zikaba ari zo guhika Tshisekedi. Ubu ngubu Tshisekedi bari he? Abari muri Maroc, abari muri Guyana, abari muri Bruxelles, muri Matonga arimo ateka ubugari cyangwa abari he? Reka twe ducanga ikarita tukareba uniforce pro gouvernementale mu myaka indishize yafashe he, yarwanye he, yatsinze he, tant politiquement que militairement. Wahabura rero ntabwo uzungisha maka marishari. Iyo tujye impaka ujye impaka kuri topic, ujye impaka kuri fact dufite. Yego, gutongana gutukana kuya gutera uburenganzira bwa buri wese. Genda guha fact. M23 yarwanye iri yonyine, sibyo? Bayitwerera u Rwanda ntabwo turi kumwe nabo ngabo. Bayitwerera Uganda, General Kurayige Felix w'ingabo za Uganda aravuga ati mujye mu mateka. Abo twafashije ntabwo bajandajaga nk'abaye M23. Iyo tuza kubafasha ntabwo bakira ahangaha. Yarabivuze mu gihe barasiraga umusirikare muri yambushi yo muri Rucuru. Yego, biri on record n'ubu ari ijwi nari kwereka, sibyo? None force ziri nyuma ya leta ifite amafaranga, leta ifite ambasade zose zishoboka, leta ifite abaturage miliyoni 100, leta ifite patata. Bigiye nyuma ya M23 leta yarigeze he? Ibyo byose rero byo kuba abantu barwana bishakamo imbaraga mu buke, mu buto, mu bushobozi bucyo byose bakakurasa, birakubwira ngo hamarishari nk'umusesenguzi, barakurusha imbaraga bazakurasa mpaka kugeza bazagushorera mpaka. Niko bimeze. Abantu bari bazike M23 itajera Goma ngo bikunde, itajera Bukavu ngo bikunde, sibyo? Yego, ntabwo ari shyashya. Hari amafaranga abaturage badafite kuko leta yabakatiye. Hari byinshi, inyeshyamba zifite challenges nyinshi, ariko abaturage bazo ntibarabura umuriro, ntibarabura amazi, urumva? Bariho nyine tu bibayabaye, bagutsinze muri leadership, bagutsinda gisirikare. None se ingabo za Kongo zikaje gutabaza nde kugira ngo tuvuge tuti aje ari powerful kurusha abo bazatabaje zose? Ubu begamiye fauteuil ya Amerika. Ubundi iyo nza kuba umwana nari kugira gutya ngo Amerika ishobora kuri nyuma ya M23. Icyo kintu ukunda kukivuga ariko sinjya mbyiyumvisha. Sawa uzabyumva. None se araho abantu bahera rero wa mugani kuba mama 23 yafasha ahantu wajyo ni Imana. Nkibaza aho nabonye muri Goma abantu 5 baraguye mu nkongi y'umuriro muri Keshero,
keshero mbona abantu bati none se ati kaba abantu bari kugwa ahantu ati kandi ayoborwa na 23 tukibaza nabo ni abantu ni nk'uko na hano mu Rwanda cyangwa ikindi gihugu gifite umutekano abantu bagwa mu nkongi y'umuriro ibyo se si bisanzwe ariko hari umurundi urimo oya ngo bazi isoko rya Bujumbura rijya gushya bagafashwa n'indege zisigaye cy'u Rwanda kurizimya ko ntago bari leta nyine nicyo nibaza bisa naho bafata 23 nka hari ibimanuka cyangwa imana ikindi bayishakaho nayo ikwiye gutega amatwi nuko yamaze kubemeza politike nziza ni ikaza umurego mbere yo guharura imihanda bagure n'ibizijya mwoto urumva baye gufata uruhande rumwe ngo twakoze imihanda ya Kibumba ngo twagize gute karitsiye ishe ikongoke sibyo icyo gihe ntago bazababureminga barimo bazimya bazababureminga ko habuze n'uzimya Jewe ndabona ku bantu baba leader iyo ni challenge y'abaturage ba challenging ko twari tubizeye kumuje gukora impfu za muri Goma so kuzimya imiriro ya buri kanya zo kugira gute ko hakabakomeje kubashyana abantu bakinirwa bakigira gute ibintu ngibyo ni bahame hamwe rero ukunenga nanjye singiye kumera nka M23 ihora ivumira kugera umuntu winenga ukunenga kubera ko yagutegereje mu positivity ibyo ngibyo bizahaza gushyira leta ya Kinshasa nta kintu babandika bavuga ati ibisanzwe n'ubundi wenda nakata abanyamaza hangwereye itabi urumva none M23 igeze kuri level yuko yishyuzwa ibyiza wenda dafitiye ubushobozi ariko yagombye guha abaturage that is positive ntabwo ari bibi nuko banyotewe ubutegetsi ubwo mbere bari nyeshyamba ziri smart zitabambura amatelefone zitabambura ibiceri zitagira gute ibintu ngibyo none ziba zimiriza n'umuriro zigabanya inkongi sikora imihanda zigire gute iyo ni challenge y'abantu b'abategetsi ba M23 hano mu Rwanda uko mbizi nubwo ibintu byinshi tubivuga tukompara na cyane n'ahandi mu bihugu bikomeye cyane nubwo wajya mu Burayi usanga buri quartier ibifite kizimya mwoto ku buryo niyo muhamagaye ku 112 cyangwa kuri 912 hahita intervene iki yashyize mu moto iri hafi na quartier ese Goma ibyo bifite bakora isuku Sarongo bakora imihanda ariko banazirikana icy'inkongi urumva yego n'urugero tuko turi kuri point y'inkongi icy'ubujura na buri kimwe cyose kandi ibintu bitangiye gusaga mu 23 mezi 8 yabiha agaciro nka positive requirements z'abaturage ariko haracyari kare abarundi bamaze imyaka 20 irenga ari government ya CNDD-FDD ubu nta muriro bafite urimo kubazimana ibaza nawe ibigwi n'imihigo y'abarundi niyo ko bategetse imyaka 20 ari ku ishyaka ari ku butegetsi abaturage bakabura ibitaro bikabura na generators ibyo ntabwo bibwira abaturage rero none nyeshyamba murazisaba achievement namwe mu leta nanirwa ahubwo ziragerageza kurusha amwe mu leta atakigenda none se y'abadede yigomba no kuvaho kuko niyo gupfusha ubusa gusa ubutegetsi yabonye no gukongeza akarere ikavaho Burundi gasibangana bakayicishamo ikaramu CNDD-FDD igomba kuva hariya kuko muvoma bavuye mu Rwanda MPR ikava muri Zaire igasibangana bagahanagura hakajyaho ubutegetsi mu Burundi bugomba kubaha abaturage bakamenya ko bakeneye umuriro kuproteje impinja zabo n'imibiri y'abapfuye kuko igumana icyubahiro sibyo nuko bimeze none ambasade ya USA ko bayabujije abaturage bayo gukorera ingendo muri Kivu zombi byo bishatse kuvuga iki ntibaba babona ko umuriro n'ubundi ushobora kuba ugiye gukomeza gututumba buri wese afata uruhande rwe USA ubwo yafashe Kivu zombi Belgique yafashe izitari Kivu ifata Chopo ifata Manyema n'ibice bya Tanganyika urumva uko front imeze hari nk'ubirigi byavuze ati mwirinde kujya muri side ya leta wenda babirigi babona wa muntu wahoze Gastos ndimwe wahoze vice president y'Uburundi ikiganiro cye nabwo cyimvamo yaravuze ngo inkongi y'umuriro ikurikira igihuru sibyo nyine igihuru kigenda gishira ati none mwareka tugagarika ibintu turimo ko mubona ukuntu game imeze muri Kongo tuve kwa Gastos ndimwe tujye ku babirigi barabona inkongi y'umuriro yenda kwaduka muri Kongo yakurikira igihuru Manyema igakurikira igihuru Kisangani igakurikira igihuru Katanga aho ni ku side imwe Amerika ikabona igihuru cyasha kiva Manyema kiza muri Kivu yego ubwo wenda mu mboni zabo bose bafite imboni zitandukanye umwe wese arabona kandi nubwo bitagenda gutyo ushobora kuba ngo ndimo kurasa Kisangani ariko gihe cyisatira suko ikazi gatwika Goma kandi atari umuriro urimo kwerekera byose ni ibintu bishoboka ukaba ubona ko kugira amakenga bose bafite navuga rezo bose bagira amakuru y'ubutasi bamaze impamvu zabyo
ntabwo ibihugu byubaha abaturage babyo bikabaha agaciro bishobora kubona ko amatangazo yamamaza intambara buriya aya makomunike ya FARDC na M23 yego abantu batamenyereye kunegirije utuntu twose nyine abo bantu mbita abahanga ntabwo bayafata nka komedi yari imikino bayafata nk'intambara utaburiye abaturage bawe bari muri Nord Kivu bavuga bati leta gutya na gutya ntuburiye abaturage bawe bari muri Katanga nayo hose M23 ivuga gutya ntabwo bino bihugu bibaho gutyo yego birengera abantu babyo kandi bihagacira akantu kose ariko tw'abanyafurika nyine muravuga itangazo ejo uzaje gukoresha ukomeze kwandikira invitation z'ubukwe urimo urumva abanyafurika turabana beza umuntu avuga ati tuzarwana ukomeze uvuta ariko ejo ngiye gushora projet ya miliyoni 100 hariya bagiye gukora intambara twebwe dusa nk'abantu tutibanda ku bintu tutabiha amatwi nicyo tuzira ariko by'ukuri ubihaye agaciro FARDC M23 bari mu ntambara iriya ni media wo bari mu ntambara stili ntago bari muri game amicale none uyu muhuza ko ashobora kuba azakama umunyarwanda n'ujya uvuga ngo gukama ikimasa muri ikimasa kirakamwe rega sima mu nuko njya mbyumva ngo yogo nakamye ikimasa ngo masha birangiye nkamye ikimasa gikamwa n'inyana inyana zigakama ikimasa yego ikusi turakamana ibyo nta kibazo kiba gihari yego hanyuma umuhuza rero gukama ikimasa ntabwo ariko bimeze uzi impamvu atari ko bimeze wowe urabona hazakora igitutu ntabwo ari igitutu Amerika Qatar u Rwanda shamasha ndumva ari ibibazo kabisa bishobora kuzabyara ibibazo kabisa ndumva bigoye ibintu babigoye rega gusa nanone niwo jya uvuga ngo iyi ntambara ariko naho ubundi aba bantu batangiye gukura abantu mu duce mu biki byose nuko babona ko igiki kizabyara igihunyira igihuru kizabyara igihunyira oya ariko icyo navugaga ibihugu biri muri no anje politike n'ibi bibazo byo Eastern DRC ibihugu by'ibihanga u Rwanda n'igihugu cy'igihanga Kongo tuyishyiremo nayo kuko bwa Kongo yica ibintu bizi shyiramo Amerika shyiramo Qatar none se reka nkubaze iyi nyubako yubatse nabi wayahaye ferabeto ya 16 yavuze ko ferabeto ya 50 muri fondation noneho burya ferabeto ko zubaka inzu uturuka hasi zikomera bakagenda bazigabanyiriza uburemere uko zigenda itumbagira none utangira ferabeto nto hasi uko zitumbagira kugenda wubakisha ferabeto nini iyo already zasenyuka none tugende kuri iyo architecture ikoze igiranye ikibazo twikorere nk'ingingo nk'eshatu iyo abantu bagandira ubaganiriza uri umuhuza uriki uri muri urabako yaje gufasha abo bantu ntago bagombye ko abantu bagihangayika no kurwanira kugira ngo établissement de confiance icyizere hagati y'abaganira ntago bagombye ko ari umugaga wawo Sandri wari umugaga w'umuhuza none M23 ariwe yipfaho kandi ifite Doha leta Kinshasa ikaba ari ikora ama bombi bakaribo baterana amagambo hari ibyapfuye iyo yari prerogative y'umuhuza umuhuza ari hehe mu ntambara zo muri Kongo umuhuza ari kandi bagombye kugira M23 ngo ariko mwarenza hari ligne de demarcation y'urugamba babakongomani bafite nana barwana ese hari DMZ hari ibyo bita zone tampo Amerika ni itazi ko abantu barwana ushyiramo zone tampo sizi fayira shoboka idafite umuntu uri hagati y'izo ngabo zirwana nkubwira ikimaking news kuri Marshal icyamaking news nuko FARDC na M23 babwira batarwanye naho kuba barwana ntago bigize inkuru kuko ntawe uri hagati wabuza kurwana nta sinyatire bagira kubuza kurwana nubwo bayigira kandi ntaho bagiye hagati ngavuga ngo nzaza mbigenzure sibyo kuko abantu basinyanye sizi fire bashyiraho na zone iyo sizi fire izaberamo bakakita zone tampo hakajyamo force d'interposition kandi rinetre pana kuvuga ngo Monisco yakora ikintu kandi ari ndasanye nayo mu rugamba seriously urambwira ngo Amerika niyo bibyo ni mpamvu ahubwo jewe ubijya ashatse kwibyaza umusaruro wavuga uti izi nyeshyamba na leta bimara amezi 3 bitarwana ntawe wibujije ntawe ubiri hagati bana biheraho bubaka igihugu cyabo kandi bakagira ikintu bagera baramutse bazindutse neza baramutse neza aho ni ku ruhande rumwe ku rundi ruhande rwo baba barwanye wowe Amerika ntutangare wowe Qatar ntutangare wowe Rwanda ntutangare nawe Kongo nawe ntutangare kubera ko icyabujije kurwana impamvu zanyu bwite murimo gutegura ingabo murimo gutatana amakuru arenze murimo kugura intwaro ntago icyabujije kurwana ari ubupfura ubwo uredi bwabuze nabwo so
umuntu urabona intambara ya Kongo n'ingabo za leta n'ingabo za M23 nk'ikidasanzwe aribeshya. Ahubwo ni amakuru tudafite yuko ibyo barundanya bose military build up bataramara kubaka ibirindiro, amakosi ntararangira, imbunda ntizirahagera, indege z'ubugi ntabwo zirageza, intwaro zose zikereye Bujumbura, Kisangani na Kindu n'ahandi hose. Aba nibo bamara kwiyumva neza kurwana, bazarwana kandi tuzatara amakuru y'intambara. Nge nuko mbibona nuko mbitekereza. Reka izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe, ikibazo niye hize uzayigurira. Barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye, nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu. Hamwe na Gugaga Cars, kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo ku giciro gito. Bagufitiye imodoka nziza za Kia Sportage, Kia Niro, Kia Sorento, Kia K5, Kia K7, Toyota Prius, Toyota Camry, Toyota RAV4, Toyota Corolla Altis, Toyota Vios na Toyota Yaris. Aha ntibigusaba kumena banki, wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0780 50 79 30 cyangwa 0788 32 66. Uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com. Wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6. Gugaga Cars, buy and ship your dream cars.